Mbega abagabo banyuzwe mu mitima kuko isezerano ry'ibyo bazagirirwa ribahora imbere, nibo batita ku buzima bw'abandi babayemo, kuko ubutayu babubona nk'amateka azabarwa nyuma. Ntibiganyira kuko abandi bamara neza, imitima yabo yambaye kunyurwa bahora bituze binezeza imiryango yabo, kuko ijambo ryanjye ribibutsa abazagirwa abo ngabo. Kera imyaka igihumbi myinshi niba atari 5, ariko igihe nakoreraga hano nahawe ubutumwa njya muri iyi mirimo, nshima Imana yabanye nanjye mu mirimo nagiyemo, ariko nyuma yaho Imana iza kongera intuma n'ahandi. Haleluya. Imana intuma muri paruwasi yo mu rugo kandi iyobora neza. Uyu munsi ndashima Imana ko nazaniye katedrali abakirisitu bashyashya. Haleluya. Mperuka guhagarara hano tubyara uyu mwana w'umuhungu yitwa Mutsinzi Generaya, nibwo twashimye Imana ngira ngo mperuka hano gushima. Ariko nyuma yaho Imana yaduhaye undi mwana w'umukobwa yitwa Mutsinzi Ineza Rene. Nyuma yaho Imana iduha undi mwana w'umukobwa nawe yitwa Mutsinzi Ishema Rene. Nyuma yaho Imana iduha undi mwana w'umuhungu nawe yitwa Mutsinzi Rirane. Ariko dufite umuryango mugari w'umukuru wa madamu yitwa Ntegezi yawe yitwa Yakoreta, ni umugore wanjye. niyo baronse bashimira Imana, bagasabira n'abatabironse. Ndavuga banyuzwe abo navujije inshingano, ndavuga bijuru ritekereza ngira ngo mbe n'amadamu agira icyo avuga. abo amagambo amwe ashaka kubavuga yakomeje bazi kubana n'abandi, muri yo 42 basangira niyo baronse bashimira Imana, bagasabira n'abatabironse. yongera kuzuzwa imbaraga n'icyiringiro aravuga mu Mana ndabizi ko ushobora byose. Igihe tugenda bivuga amashimwe, biseguye kunezerwa, biseguye amahoro, yabigarurira nuko babayeho. ndi mu gihe cyo kurebesha Imana n'amaso yanjye. Haleluya. Iby'umunezero uyu munsi dufite amashimwe menshi adafite ahatangira n'aharangirwa, bivuga bwabwira bwaki yabivuze ni kubera kuko nageneye biragoye kubona aho mpera, ariko ndashima Imana bikomeye ko yandinze ikazindana n'umuryango wanjye, ikaduha umugisha, kuko nageneye Mose ijambo nashoboye kuvuga. igikomeye ndashima Imana ku rugendo rwo kubyara nagiye ngira, Imana yabanye nanjye iranyiyereka. kuko nageneye hari n'abandi bantu twagiye kubyara bafite umwuka, ndashima Imana ko